Insigamigani yariye Karungu. Waba uzi inkomoko y'imvugo igira iti yariye Karungu? Umugani baca ngo yariye Karungu bawuvuga iyo babonye umuntu warakaye yarubiye, ubwo bagira ngo nimumubise dore yariye Karungu. Wakomotse kuri Karungu n'umugore we Nyirakamagaza wo mu Rwampara rwa Biryogo, Kigali, ahasaga umwaka w'1700. Uwo Karungu yari mu Rwampara rwa Kigali, akaba umushumba wa Rwoma wabigize umwuga, agahugira mu nka gusa. Yabayeho mu gihe cya Mushoranyambo, ari we bita Serwarukiramfizi, wa wundi uvugwaho ubusambo bw'agahebuzo. Kubera iyo ngeso y'ubusambo, Serwarukiramfizi yamaze kunaniranwa n'abo mu Buganza, atura mu Bwanacyambwe ahitwaga ku Gasharu, niho yise Imburabuturo. Amaze kuhatura, umugore we abura amavuta yo kurunga, yajya kuyaguza mu baturanyi be bakanga kuyamuguriza. Serwarukiramfizi abyumvise ati no si inturo ni Imburabuturo, izina rifata uko. Bibaho biratinda, bukeye arapfa. Apfa asize ubusambo bwe, asiga umugore we Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari n'umushumba wabo Rwujakarara. Yapfuye ari umutunzi wavugwaga cyane, ariko muri ubwo butunzi bwe ntagire abagaragu kubera ubusambo. Nicyo cyatumye apfa asize umushumba umwe waragiraga amashyo atagira ingano. Nuko haciye iminsi wa mushumba Rwujakarara nawe arapfa. Nyirakamugore n'umukobwa we Nyirabishangari basigara muri izo nka bonyine, bakaba ari bo bakuranwa kuziragira. Umwe yaba yaragiye none, undi agasigara ku rugo. Babikora batyo ariko bibagora. Bukeye mu Rwampara hakaba umugabo Karungu, bamubwira ko muka Serwarukiramfizi ashaka umushumba umuragirira inka. Arahaguruka ajya gukeza Nyirakamugore Imburabuturo, amusaba amata y'ubushumba, dore ko yari umushumba Rwoma. Nyirakamugore abyumvise arishima ko abonye incungu yo kumugabanyiriza umuruho. Karungu amaze kubona ubuhake, asubira mu Rwampara kuzana umugore we Nyiraneza, umukobwa w'ineza isa n'umuyange, igisingizo cye cy'ingeso nziza. Ariko Karungu uwo ngo yari igisambo utambutsa Serwarukiramfizi utararushwaga. Yimuka mu Rwampara n'umugore we, basanga Nyirakamugore Imburabuturo. Abaha inka 12 z'imbyeyi z'intizo. Karungu amaze kuzishyikira aha Nyiraneza itegeko ati ujye unywa amacunda gusa, naho ikivuguto n'inshyushyu bibi byanjye. Nyiraneza yemera ubusambo bw'umugabo we, anywa amacunda, ikivuguto n'inshyushyu abiharira Karungu. Bukeye yongera kumubwira ati dore tumaze kubona amavuta, nayo ntukayakoreho ni ayanjye. Nyiraneza abyemera ariko agononwa. Bukeye agenderera abandi bakobwa b'Imburabuturo, arabaganyira abatekerereza urupfu yapfuye. Abandi baramuseka, umwe bamwemeza ko azajya arunga bagasangira. Arita mu gutwi arataha. Nimugoroba Karungu acyura inka, arinikiza arazikama. Zihumuje ajya mu nzu, umugore aramugaburira amuhereza indosho, nawe yenda indi barasangira. Karungu aramureba ntiyamubuza, ariko arya ajiginwa, umutima ati nzaguharika. Bukeye Karungu ntiyazuyaza, ajya kumurambagiza umugore ku Kacyiru, ahasanga umugore w'ikirongore witwaga Nyirakamagaza. Aramusaba aramuhabwa, aratebutsa barashyingira. Nyirakamagaza ageze kwa Karungu, amugabanya inka na Nyiraneza, amutegeka ko atagomba kurya ku birungi. Bukeye abantu b'Imburabuturo bamaze kubimenya, bati uyu si umushumba wa Nyirakamugore, ubanza ari umugabo we wazutse. Nyirakamagaza we yemera amategeko, ariko akajya abirya bwihishwa. Bukeye Karungu arabimenya, ahimba amageza yandi, abwira Nyirakamagaza ati kuva ubu nzajya ndya ibirunge bikonje, nibyo bingwa neza. Uherwa umugore yarangiza kurunga, agasanga umugabo mu nka, akamusigariraho ngo ashokere, undi agaca ruhinga nyuma akajya kwiba bya birunge akabirya. Umugore yatahuka agakubitwa n'inkuba akayoberwa uwamwibye akumirwa. Karungu yacyura akabura ibirunge,
akamutonganya bakarara ku nkeke. Nuko biba akamenyero, Nyirakamagaza amaze gushoberwa atangira kugenzura umwiba. Bageze mu mashoka y'inka, atuma umwana ku mugabo we amubwire ko agiye kureba iwabo bamuhuruje ko barwaye, ariko ubwo yaramushukaga. Umwana amaze kubwira se, Karungu ashyira nzira ajya kurya ibirunge by'akamenyero asanganwe. Ageze imuhira asanga umugore yamwihishe, asumira urwabya rw'ibirunge akoramo araroha. Nyirakamagaza aramubaza ati uragira ibiki? Karungu aramwara, atera urwo rweso rwarimo ibirunge arucinya umugore umusandariraho. Nyirakamagaza ararubira ararakara cyane, afata Karungu amushinga amenyo ku mazuru, arashingishira, arashikura, aracira, amusigana bya birunge. Induru arayidehereza. Rubanda barahurura, basanga Karungu yacitse amazuru avirirana n'ibirunge byamuhindanyije. Inkwenene bayivaho bariyamira bati Nyirakamagaza yariye Karungu, yamuciye amazuru amujije ibirunge yamwibye. Kurya Karungu, kurakara uburakari budasanzwe ukaba wakora n'amahano. Ibibazo. Sobanura amagambo akurikira: ibirunge, inshyushyu, ikivuguto, amacunda, kurunga, urwabya. Ese ingeso y'ubusambo n'ubu biracyabaho? Niba ari yego, twayirandura dute mu muryango nyarwanda? Uburakari budasanzwe se bwo ni umuco ukwiye kuturanga? Sobanura igisubizo cyawe. Iyi nsigamigani igusigira irihe somo?